Ngiye kubagezaho inyandiko yemeza ko u Rwanda rufatanyije na M23, ikaze ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero TV Happy, ngiye kubagezaho akantu ko kandi gatanu kuri gatanu. Nk'uko benshi bamaze kubigaragaza, murabona iri tangazo riri hejuru hano, muraribona. Turaza kubasomera ibikubiyemo, ku bantu baraza kureba iyi video bakayirangiza, muraza kumenya ukuri kose. Ese kuva na mbere hose bagiye babivuga kenshi cyane bavuga ngo M23 kubera ko hambere baza gutera u Rwanda ba FDLR bazaga baje gutera u Rwanda, noneho ngo politike y'u Rwanda baza gutangiza M23, bakaza kuyiha n'ibikoresho n'imfashanyo kugira ngo birinde umwanzi wa FDLR, kugira ngo mu gihe azajya aza gutera u Rwanda bahite bamufatiramo hagati bamuzimye birangire bityo. Benshi bakomeje kubitindaho babivuga batyo, nuko benshi bakomeje kubyumva cyane ariko ntibaza kwemera iri tangazo. Ngiye kugerageza kubarangira ahantu muri buze kurisanga. Abifuza ko ubundi basomera ibikubiyemo byose munyandikire muri komenti, mbaha akantu ku kandi ndibasomere, cyangwa se mumbwire ndibasharinge yaba kuri za WhatsApp zanyu. Mbahe nimero ya telefoni muzajye mumbwira mu kiganiro, nzajye mbaha nimero ya telefoni, kubaha amakuru yizewe gatanu kuri gatanu. Ese twongere tugaruke kuri Rock Kimomo cyangwa se Rock Entertainment, bavuze ngo YouTube channel ntabwo igikora, ngo ari amatangazo azana ya politike yo muri ibyo bihugu byo hakurya no hakuno nigeze mvuga, ngo aba yazihimbye aba yaziplase, yego afite ubwenge bwinshi bwo kuba yabikora.